w'imana episode ya gatatu ubushize w'imana yatunyuriyemo zimwe mu nzozi yarotaga ubwo yari yamaze kwemeranya n'umutimanama we ko agomba kujya mu mujyi wa Kigali gukora akazi ko mu rugo aho yari kujya arira umwana w'imana yari yanapanze uko imyenda ye azayijyana kandi akabikora ku buryo ababyeyi be bataza kurabukwa. Reka tumuhe umwanya dukomereze ubuhamya bw'ubuzima yaciyemo ubwo yari muri ako kazi yari yishimiye akikumva. We yumvaga ko kazamugeza kuri byinshi ariko yatunguwe n'ibyo yabonye. Ijambo ni rya w'ima. Aline yari afite uruhushya rw'iminsi itatu kandi icyo gihe hari ku munsi wa kabiri. Nagombaga kujya ku ishuri nk'ibisanzwe ariko ubwo nari ndiyo ntabwo nabaga nshishikajwe n'ibyo umwarimu yabaga ari kutwigisha. Kuko nari namaze kubona inzira natekerezaga ko izamfasha kugera ku nzozi zanjye ku buryo bworoshye kandi bwihuse. Nka saa kumi z'igicamunsi navuye ku ishuri njya mu rugo ariko nshobora Aline kugira ngo tunoze umugambi kuko umunsi wari gukurikiraho ni nawo twari kuvaho muri icyo cyaro. Kugira ngo umugambi wanjye utazamo kidobya rero nasabye ababyeyi uruhushya mbabwira ko Aline azagenda ku munsi wari gukurikira uwo bityo ko yansabye ko naza kujya kumuraza kugira ngo turane tuganira. Ababyeyi banjye ntabwo banyangiye. Naje kuva iwacu njya kurara kwa Aline. Icyo gihe nitwaje igitenge cyonyine kuko imyenda yanjye y'ingenzi nari naramaze kuyigeza kwa Aline. Muri iryo joro Aline yarayambwira uko nzajya nitwara imbere y'abakoresha banjye. Ansaba kuzajya nitwara neza imbere ya nyir'urugo ubwo yambwiraga umugabo. Ambwira ko abakoresha b'abagore batishimira kubona umukozi wabo yambaye imyenda ishobora gutuma abagabo baba bifuza. Ibyo yambwiraga byose narabyumvaga. Yambwiye ko ngomba kujya nita ku nshingano zanjye uko bikwiye. Niba akazi kanjye ari ukurira umwana nkamurira nk'uwanjye ntamurize nk'umukozi. Aline yambwiye ko akazi ko kurira umwana gasaba kwihangana cyane ndetse no kwishyira mu cyimbo cya nyina uwo mwana maze ukamurira nk'uko warera uwo wibarutse. Yambwiye ko atifuza kuzumva bamubwira ko mfata umwana nabi kuko ngo nabamutukishije cyane. Izo nshingano numvaga nta kigoye kirimo kuko natekerezaga ko nzaba ndi kwitoza uko nzarera abanjye. Muri iryo joro namumaze impungenge mubwira ko nzarera uwo mwana uko bikwiye. Yaje gusinzira maze njyewe nsigara nkanuye. Nyumva akadomo rwa. Ubwo Aline yari amaze gusinzira nanjye natangiye kwibuka ukuntu ababyeyi banjye ntako batagize ngo mbashe kwiga. Nkibuka imvune bahuraga nazo ngo babashe kundera uko bikwiye maze nza kwibuka ko ngiye mu mujyi ntanabasezeye. Amarira yatangiye kunzenga mu maso ndetse nkumva nasubika uwo mugambi wanjye. Numvaga rwose bizatera agahinda data ariko by'umwihariko mama wambyaye. Nubwo nari umunyeshuri hari uturimo tumwe na tumwe namufashaga nko guteka, kukubura, kujya ku isoko, guhaha ndetse n'ibindi. Nishyiraga mu mwanya we yiyumvisha uko bizamugendera ubwo azumva inkuru ivuga ko imfura yigiriye i Kigali. Ariko se ko niyo mbisubika byari kunkoraho. Nari kubigenza nte. Nahebeye urwaje ariko agahinda gakomeza ku nsonga. Aline yakomeje gusinzira naho njye nkomeza kureba umwizezi wacaga mu mwenge witegura ryari ryaramenetse. Kuva iwacu nicyo cyemezo gikomeye nari mfashe mu myaka yanjye. Ariko kandi nagombaga kwihangana ndetse nkumva ko ibyo nkoze ari bisanzwe maze ngatangira kwiyumvisha uko urugendo rwanjye ruzaba ruteye. Imodoka ivi Rusizi y'i Kigali yahavaga nka saa cyenda z'ijoro. Natwe kugira ngo data ataburizamo uwo mugambi twagombaga kugenda muri urwo rukerera. Ariko rero sinigeze ngoheka naraye nkanuye kugeza saa cyenda. Nta kindi natekereza guretse agahinda nari ngiye gusigira ababyeyi banjye. Nyumva akadomo rwa. Twaje kubyuka turitegura maze dusohoka muri urwo rugo ariko n'ababyeyi ba Aline ntabwo bari bazi ko tujyanye. Bari bazi ko wenda mwerekeje nkaza kumugeza hafi.
ubwo twari tumaze gusohoka narebye ku nzu yacu numva nshatse kujya kubasezera ariko ntibyari gukunda twerekeje aho twategeraga imodoka maze mu kanya katarambiranye bisi ya Onatracom ibitugezeho maze twurira imodoka tuvaho nari nicaye ku idirishya nkajya ndeba imisozi y'iwacu nkuri kuyisezera amarangamutima atangiye kumfata maze ingenda ndira mu modoka biga disi byari bibabaje rwose noneho tuzakomereza aho ngaho ubutaha kandi namwe mwakoze cyane uyu ni umusozo turakubutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube channel yacu yitwa Nyumva hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zige zihita zikugeraho ako kanya Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu